Man, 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 nta ntambara nshaka njye, nta ntambara nshaka, nta ntambara nshaka njye, nta ntambara nshaka. Ni ubwa mbere umuntu yamenaho amazi. Ako murarengereye, murarengereye namwe. Urambwira. Mwe murarengereye, mama, mama, nawe urarengeye n'umujinya ufite. Ibintu mbakorera, ibintu ndi bubakorere. Agahinda dufite, agahinda ntabwo byava. Ibintu ndi bubakorere. Ako namwe murarengereye, mama, reno sheko murarengereye. Yewe, agahinda karari igihe kirekire. Mbase mbabare, man, have, man. Ndabaza ko nzabamena. Mwambabare, mwambabare, mbabare, mama, mbabare, mama. Umwana wanjye nimubonye, yewe, ndashaka. Mbabarire. Yenda urongo atandukanye abantu. Mbabwire. Yanjye Mbabwire. nshinzwe abantu, njyewe. Shiba, bihorere. Abo bantu. Shiba, buretse Shiba. Wagiye kurega. Oya, Shiba, bakoze amakosa, ariko basi njye babare ku Amazi bwanjye. umennyeho. Oya, babare ku bwanjye. Mbabwire, ngwino tuvugane, man, nyina, ngwino tuvugane, ngwino tuvugane, ngwino tuvugane. Kose aba bantu, mana yanjye, si umwana z'abagore aha ushana bigendeye muri urutoki ruravunika, my madam. Muguswuguswu, muguswuguswu, akira muguswuguswu. Aramuduha. Oya. Abantu babiri bose, ariko ni Namwe muri kumubangamira, muri kumubangamira. Ikaze bakunzi ba Nowa 250, magaze hano ku kizuba gikomeye, ku izuba riri kumena, bavuga gute ngo riri kumena iki? Agahanga. Ubwo ababizi murabizi. Ndi ndaje rero, nje nemeye kuza kuri iki kizuba kubera ko murabizi neza ko mbawe nshaka amakuru yo kugira ngo mbahe, mbikora ku bwanyu. Byo ni ibintu mumenyereye cyane. Namaze kugera hehe? Aho Shiba atuye. Murabona ko ndi muri ya mayira yaho. Ntabwo ubushyuhe byagenze neza, ntabwo byari byoroshye kubera ko nk'uko mubyibuka, nari ndi kumwe na nyirasenge wa Davide, ariko uko byagenze mwabonye ko byari intambara cyane kugera naho ibikoresho byanjye byahagendekeye ari mu muhanda. Kameramani wanjye yaraguye, kamera igira ikibazo, ariko kubera urukundo tubakunda tugura indi. Twaguze indi kubera urukundo tugira gute tubakunda. Duhagaze hano rero, tuje muri gahunda y'uko n'ubundi ibyo tujemo bisa nkaho n'ubundi nabyo atari byiza, ariko kubera ko tuba tugomba kubikora ku bwanyu, nta mpamvu yo kwanga kuza. Twaje rero kugira ngo tubikurikirane. Namaze kumenya ko Shiba, Mama Zawadi na nyirasenge wa David cyangwa se mushiki wa muzehe, bombi barimo hano. Uwitwa Kevin, nkomeza kumushimira cyane ku makuru abamaye, ngo bimaze n'umwanya munini, kuko njye nabanje no kugira ngo pff, ni ibintu bisanzwe, ndanabisuzugura nigira mu zindi gahunda, ariko nunguye no kumva nyuma y'isaha n'ubundi bakimbwira ko bakiri mu rugo, ari ibibazo mu bibazo. Ndi kwibaza abantu bamaze hafi isaha baterana amagambo, barwana, byagenze gute? Ngiye numvisha ahantu harimo Shiba, uko byagenda kose mba numva ko atari ibintu byiza. Reka rero tugende tumenye bari gupfa iki, kuki niho bazanye, gahunda yabazanye ni iyihe? David ntituramubona, ako wenda ninsanga baranamubonye, bari bumbwire. Uwitwa Zawadi ntituramubona, uwitwa Muzehe ntituramubona, ariko David we tumuheruka igihe mwamubonaga ari kumwe na Shiba. Shiba sinzi ibyo yari ari kumukoresha, ariko nabyo ndashaka kuzagerageza kumenya ese David we, wa mugani uriya mwana w'umusore, byagenze utari hehe? Bikomeje kutugora, ariko dukomeje kubikora kubera urukundo dukunda abakurikirana Nowa 250. Njyewe nk'ibisanzwe ni Souvenir Smart Boy, mba nkomeza mbashakira amakuru impande n'impande. Jya kuri TikTok wandikemo Souvenir Smart Boy, urahita umbona umfollowing. Ujya kuri Instagram kandi Souvenir TV Show, naho umfollowing. Nurangiza ujye no kuri YouTube channel yanjye ukande Souvenir na Fanny TV. Abantu manyariwe bashatse bakumbaje guhera kare rero, kameramani bara mbona batandukanye, niba bongeye guhamagara uwitabiye ubavugishe. Sasa rero kamera hano ahantu uri, ntabwo nshaka ko ntabwo nshaka ahita amenya ko dufite ibikoresho, kubera ko yarabigambiriye, yavuze ko niyongera kubona bino bikoresho ngo azabimena. Kandi ibikoresho dukoresha mu by'ukuri biba byaraduhenze cyane. Ni byiza ko dukora akazi ariko tukanarinda ibidufasha ako kazi. So niba urihishe inyuma ya kiriya giti cyangwa se uyihishe inyuma y'iriya dushe, njyewe ndagenda nanjye ntabwo mpita, sinzi ngo ndaca hehe. Ibintu ni intambara. Kuruma mfitemo akantu k'akoba. Ubushyuhe, wabonye ukuntu nyirukankana, man, nagize ariya ndasi, yani urutoki yararuvunye yambona. Mana yanjye, kandebe gake gake. Iyo kamera uba uretse kuyigaragaza, bari bambonye ariko wa mama warambonye, mbonyemo wa mama nyirasenge wa David warambonye ariko Shiba ntabwo ambonye. Ikibazo ni Shiba. Umukozi wihishe inyuma y'icyo giti kuri system ndeba aho kamerera aho gusa buri kimwe cyose. Wowe kuko ushobora kwishoba bigakunda, ariko njyewe amajwi kugira ngo azemo biransaba kubegera. Ari kuza, ntabwo hano yambona, hano ntabwo yambona, gake gake tambona. Ndashobora guhita nambuka kuriya nkagendera ari ku gikuta, wowe bafate naribi ariko ntatubone. Ndashaka guhita ninjira, ariko we ntatubone. Ari no gufura nkagiye abantu gake gake. Kamerama ngiye kuzenguruka, wowe bafate aho ngo ntabwo bakubona. Ngiye gucana inyuma ngende gake gake. Ibi ntabwo biba byoroshye bakunzi bacu. Kanda subscribe niba utarayikanda. Ntabwo bari na kameramani ahantu yagumye, ntabwo bari kumureba. Ndabaturuka inyuma. Utwumve ni ukuri kw'Imana. Uranyumva nanjye kureba. Kubaza muzehe ahantu yaba yaragiye. Oya tuza mbere yo kwanika abanza twumvikane, ntabwo mujyana nta naho mujyana, tuza wagira ngo barabanduye. Dufite icyo tugambiriye kandi tugomba kukimenya aho twazanye turi babiri. Ari hehe? Nkeneye umwana wanjye, uyakeneye musaza we n'umwana we. None murabona mwebwe mwankubita mwebwe rero ngo mwamwaje kwiyenza. Kuko tukubita turamukeneye. Nkeneye umukobwa wanjye nibigenda nabimenya. Bamvumbuye na ubu ngomba kubiyereka. Bamvumbuye. Nabijugunya hariya. Reba uriya mwenda ujugunye amafaranga uhagaze. Hano muri urambura turakubaza muzehe. Bino byagenze gute? Nimba mwarasaze ibisazi ntabwo ndi umusazi. Ubigabanye byo kuvuga turabasazi ntabwo turabasazi. Watuma mvuga noneho ikibazo nawe uracyumva. Mama byagenze gute? Jewe mfite ikibazo cyo kwa Shiba nabuze muzehe, kandi amakuru maze kumenya nuko muzehe nabuze yaba ari mu miliyoni ni nyinshi y'amadolari. Uretse gato niyandikira umwenda wanjye. Simusanze ndi kwimesera. Nawe kireke ntabwo tubyemera, ahubwo n'aya mazi ntabwo yongera kusubizamo. Nzi ko mwaje hano mwahuriye hano bimeze bite? Uratubwira ahantu dufite agahinda kababara. Banze unyumva sindiro ngo tani ngo ndarya abantu. Ubwo arabarya. Munsaba abantu wibesha ukayamena. Baramubasha. Mubatije. Man, nta ntambara nshaka. Njye nta ntambara nshaka. Ni ubwa mbere umuntu yamenaho amazi. Ako murarengereye Urambwira. Mwe murarengereye. Mama nawe urarengeye n'umujinya ufite. Ibintu ndi bubakorere. Agahinda dufite. Ntabwo byava. Ibintu ndi bubakorere. Ako namwe murarengereye mama. Yewe agahinda karangiye. Kuko igihe byahereye. Iyi myenda muri gukina nayo. Iyi myenda muri gukina nayo. Reka nkwereke. Muje munteranira muri babiri. Turi babiri. Uradusubiza. Muri babiri ndabatogosa kandi. Ndabatogosa. Ntabwo byavamo. Ndabatogosa. Ibeshe. Igihe nahereye. Ni ubwa mbere umuntu yamenaho amazi. Ibintu byo kurwana mwagiye mubireka. Ibintu byo kurwana mwagiye mubireka. Yewe nagize n'urwana nihishe. Umva. Munanihishe. N'uyu mukecuru. Narakubaje ubushize ndakureka. Ku mama nawe usigaye ugira umujinya wo kurwana bigeza. Umwana wanjye araba. Hari igihe waba usanze ari amazi agiye mu yandi sha. Hari igihe waba usanze usize amazi mu yandi. Amazi iki? Hari igihe waba usize amazi mu yandi utabizi. Ushatse kuvuga iki? Urukumva neza? Ushatse kuvuga iki? Uretse ndakwereka. Ushatse kuvuga iki? Dore igihe waduhereye. Muzehe twaragukunyura akaboko wowe. Intambara z'abagore. Aha. Ushana bigendeye muri urutoki ruravunika. Mugusku gusakira. Mugusku. Ara Uramuduha. Oya. Abantu babiri bose. Muri kumubangamira, ari iwe. Hari igihe amazi waba uyasutse mu yandi utabizi. Ari iwe. Mu gusku. Mbese imyenda ko mutangiye kuyigura? Reba iyi myenda, murebye ukuntu iva iza kuri komande ya Dubai, iyi myenda muri kureba. Ntago byavamo. Ntago byavamo. Reka duture. Hari igihe nakongera no kuyambara ukajya kuyigura. Uradusobanura. Intambara. Uzi ibindi bubakorere. None se igihe Ndabatogosa hariya ubuto bushyushye. Ndaza ndakwereka. Yarabuze umusaza yarabuze. Bakinnye na wrong person. Uyu muntu mwakinisha ntabwo mumuzi mama. Ntabwo uyu muntu mumuzi. Mama mwakinisha ntabwo mumuzi. Nawe murarengereye ibintu byo kumukubita ntabwo byari, ntabwo mwagomba kubikora. Ariko nawe ufite agahinda nkaka. Ufite agahinda. Yakumenyaho. Buretse gato. Yakumenyaho. Mba nyine Shiba. Buretse. Mba njye icyo nshaka. Yanatorwa se buretse gato. Njye mba icyo nshaka mba nyine mumbabarire, mwambabariye nyine, mwambabariye mwebwe. Mama we watuje. Watuje ibintu ukabyoroshya. Mama waretse man. Igihe twahereye tukubaza none igihe kirageze. Mbase mbabare have man. Mwambabare mama. Mama mbabare. Mbabwire Shiba bihorere. Baburetse Shiba, Shiba bakoze amakosa ariko basi ngiye babare kubwanjye. Oya babare kubwanjye. Mbabwire ngo tuvugane man. Nyina ngo tuvugane. Kose aba bantu bana yanjye. Sima ibi bintu bizarangira gute? Ibi bintu bizarangira gute kweri? Ese mwakoroheranye kweri? Mwakoroheranye? Ngiyo basira bigendamo muyibaza iki? Mana. Aje ase Shiba. Kabonye umuheto. Urajya kunyongera. Ahangaho nabo barengereye. Mucacu ntabwo urazamuka. Ntabwo urazamuka. Nta ruturira hafi. Ibeshe. Reka ndukwase mu mutwe. Ibeshe. Umubiri wanjye uroroshye. Ndarimukubita ariko. Niyongera kunyongera. Umubiri wanjye uroroshye. Mereza nkozaho. Nka ibase y'amaraso. Mama nyine mama gabanya umujinya. Shiba ngo twivuganire. Mama wambabariye wowe. Mama nyine ntago ari mereza iryo buye. Mama wakoresha ibintu. Woroshya ibintu man, tujye ngo twivuganire. Shiba ngo twivugane akantu kamwe man. Shiba ngo twivuganire man. Shiba man. Ese wowe tubona abafata umukecuru. Yatuze. Mwambabariye mwebwe. Mureke mvugane, mureke. Mama wambabariye mwebwe. Mwambabariye kweri. Ntago mubanga. Ngwino. Mwako twivugane. Ariko se habuta tuba bankubitiwe wowe. Ajyo man mujye mworoshya ibintu man. Ubundi wowe uba hano. Ntago maba ariko sibwo amazi bamenye aho yabonye. Mwarwana mupfiki. Imbere. Nyine mura. Ese mama ashaka kamama. Twigendere man. Arabishe. Baba we. Arabishe. Ntabwo harangiye nasubirayo man. Mwana ibintu by'aba bagore ntabwo bizoroha. Oh my God. Ntabwo nasubirayo ngewe. Ntabwo nasubirayo man, wapi kabisa. Buyihorere. Urumva? Man, bihore man, twitahire man. Ibintu ngiye nazanabigenderamo man. Ibintu naza. Baricanye ndagaswe, baricanye noneho. Baricanye man yise nijoro. Baricanye. Shiba mba nkubwire man, mba nkubwire. Waretse ibintu urimo man. Nyine mwaretse ibintu murimo. Nyine mwaretse ibintu murimo. Nyine mureke ibintu murimo. Mworoshye ibintu man. Shiba ngo nongye twivuganire. Nyine ngo twivuganire man. Mwebwe mwagiye. Buretse udatuma mwambare mukagenda kwere. Buretse inzobe yanjye idatuma iba umukara buretse. Mwambabariye man. Buretse. Mwagiye mwiyubaha man. Ko muri ababyeyi. Nta soni baramfata amazi bakayamena. Soni baje kugira ko nayabuze. Nyine baje byatangiye gute? Hari igihe umuntu aba umusazi yasajijwe n'abantu mwana ndekura. Byagenze gute? Ndekura ko nkwereke. Nyine baje gute? Uretse ko ureke ukuntu nkubita abantu babiri. Ndekura. Bagiye man. Ndekura. Nyine bagiye asima. Ndekura. Nyine bagiye. Ndekura. Man ndabihorera. Nyine nabihoreye man. Sima wambabariye. Urajya kunkurikira. Semani. Semani uyu muzimu wagendeye iyi famiye n'umuzimu bwoko ki? Man tubonane ubutaha, bye.